bimeze bite bantu banjye nizeye ko mumeze neza nkuko mumaze kubimenyera mumeze neza nanjye meze neza Nibiki byabaye mu rukiko uyu munsi ku itariki 13 ukwakira 2023 aho ndavuga mu rubanza rwa Titi Brown wongeye kwitabira urukiko kuburana cyangwa se kwisobanura ngo ku kimenyetso gishyashya cyongewe mu idosiye ye n'ubushinjacyaha. Icyo kimenyetso nta kindi nkuko mubizi nkuko mubyibuka mu ntangiriro z'ukwezi gushize kwa 9 2023 nibwo ibimenyetso byagiye hanze. Ibyo bimenyetso byagombaga kuba simusiga kuko ibyo bimenyetso byavuye muri Rwanda Forensic Laboratory. Gusa nkuko mwese mwari mubizi ku itariki 20 z'ukwezi kwa 9 twe twiteguye ko urubanza rwagombaga gusomwa ubundi Titi Brown tukamenya umwanzuro afatiwe. Benshi twaje gutungurwa nuko urubanza rwasubitswe nyuma y'uko ubushinjacyaha busabye ko Titi Brown agomba cyangwa se bushyize mu idosiye ikindi kimenyetso gishya kivuga yuko bari bavumbuye ngo amashusho agaragaza Titi Brown arimo kubyinana n'umwana w'umukobwa. Icyo gihe ubushinjacyaha bwahise busaba urukiko ko urubanza rwa Titi Brown rutasomwa uwo munsi ahubwo ko rwasubikwa akazagaruka mu rukiko ku yindi tariki aje kwisobanura kuri aya mashusho yavumbuwe arimo kubyinana n'umwana w'umukobwa. Nibyo byabaye uyu munsi rero. Uyu munsi ku itariki 13 kwakira Titi Brown yageze mu rukiko. Akigera mu rukiko ubushinjacyaha bwahise busaba ku rubanza rw'uyu munsi rubera mu muhezo ngo kubw'umutekano w'umukobwa. Ubwo Titi Brown n'abamwunganira bahise babazwa icyo batekereza kuri icyo cyifuzo cy'ubushinjacyaha ku rubanza rwaburanishwa mu muhezo nta kurya iminwa yatavuga ati oya nta mpamvu nimwe uru rubanza rugomba kujya mu muhezo kuko kuva twatangira kugera uyu munsi ntirwigeze ruba mu muhezo ngahubwo rugomba kuba abantu bose abanyarwanda bose babireba ndetse babone nuko byagenze. Kukirabana n'amashusho ya Titi Brown ngarimo kubyina n'umwana w'umukobwa ubushinjacyaha bwavuze ati nyakubahwa reba Titi Brown yarari kumwe n'umwana w'umukobwa iwe mu rugo. Titi Brown turamufashe twaramufashe reba nyakubahwa iki ni ikimenyetso simusiga Titi Brown ibyo byose yasambanyije n'umwana kuko ngo reba ngo yararimo kubyinana nawe iwe mu rugo. Titi Brown nawe yavuze ati ngewe sinahakanye ko n'umukobwa tutahuye ariko ahangaha kubyinana n'umuntu ntago ari ikimenyetso kivuga yuko ngo wamusambanyije n'ikimenyemenye hanga twabyiniraga ntago ari iwanjye. Atanga twabyiniraga ntago ari iwanjye. Uburanira Titi Brown yese yungamo aravuga ati nyakubahwa muyobozi w'urukiko ibi aya ni amatakirangoye ukuntu kubura kugenza ubushinjacyaha bwabuze ibimenyetso burimo burashakira ahantu hahari na hatahari ni kwa gupfunda imitwe nyine ushakisha ukuntu gupfundikanya utuntu tw'utugozi ibi bintu nta hantu na kimwe nta n'ikintu byahindura ku kimenyetso cyangwa se kumenyetso simusiga byagaragaje cyangwa se byiviriye muri Rwanda Forensic Laboratory byagaragaje ko Titi Brown nta hantu yigeze ahurira n'uyu mukobwa katigeza musambanya atigeze namutera inda. Wunganira Titi Brown yagize ati bwana muyobozi w'urukiko ngira ngo nabari murabyibonera rwose aya ni amatakirangoyi no gupfundikanya utugozi kugira ngo bashakisha hirya no hino ngo babe babona ikimenyetso cyose kugira ngo bakomeze batinze urubanza. Mwumvira agakoryo noneho kabaye mwoka byara umuntu wese yise yumira. Ubwo umuryango w'umwana w'umukobwa turavuga ba bantu nyine ngo bakomeye murabazi nyine noneho ngo bagarutse mu rukiko ngo bizaniye n'undi munyamategeko ngo baje kuburana ngindishyi yakababaro. Ibyo bintu mvuze murabyumvishe neza. Umuryango w'umukobwa waje gutangiza urundi rubanza ku ruhande bizane n'undi munyamategeko wabo bavuga yuko ngo umwana w'umukobwa wabo yahuye n'ibibazo byo mu mutwe ngo ari ibimenyetso ngo bafashe ku itariki 21 Nzeri ngo bagiye kwa muganga w'ibyo mu mutwe ngo basanga ngo umwana ngo mu mutwe yarahungabanye ngo kubwizo mpamvu ngo Titi Brown agomba kwishyura indishyi z'akababaro. Ubwo n'urundi rubanza ku ruhande. So mu byumve neza uwo ni umuryango w'umukobwa wizaniye ngo undi munyamategeko ngo baje kuburanira indishyi y'akababaro. Abo ni ba bantu bagiye bashinjwa gutinza urubanza rwa Titi Brown bashakisha ibimenyetso ibyo byose n'ubwo ibimenyetso cyangwa se ibimenyetso ubushinjacyaha bwizaniye byose byashinjuye cyangwa se bigaragaza ko Titi Brown ari umwere. So abantu batangiye kuvuga ati ariko sha aba bantu wamugani ntibaba barimo bashaka uburyo Titi Brown yagoma muri gereza igihe kirekire bashaka uburyo batinza urubanza bashiramo utuntu twirya tudasobanutse. So nukuvuga ngo bakavuga ati ni gute uza kuburanira indishyi y'akababaro n'urubanza rwa mbere rutararangira ubizi gute se ahubwo ko Titi Brown nabo umwera ahubwo atari uzaregera indishyi y'akababaro cyangwa no kugira ngo mwagize ubwoba yuko Titi Brown
agiye kuba umwere, mugakeka ko aramutse abaye umwere ari mwebwe mwasabwa kwishyura indishyi y'akababaro, mukavuga ati noneho reka aho kugira ngo adutange reka tumutange dusabe indishyi y'akababaro kugira ngo uyu musore naramuka agizwe n'umwere ntazigere na rimwe atekereza kuba yajya kuburanira indishyi y'akababaro. So abantu benshi bakavuga ati ni gute uza kuburanira indishyi y'akababaro mu rubanza rutaranarangira? So ubwo nta kirimo kwikeka, no gushaka gutinza urubanza. So guys, nuko uko bimeze, ubwo urubanza rurakomeje.